Abahanga baravuze ngo ubuzima ni urugendo rurerure rwuzuyemo ingorane, amahirwe ndetse n'amahitamo. Nyamara muri byo ngo nta kigoye nk'uko benshi tubyibwira. Baravuze ngo uzige gukosoka, uharanire kuba umuntu mwiza, wige kuba inyangamugayo, ukore cyane, bizatuma ugera kure nta kabuza. Baravuze ngo ntugategereze guhinduka ejo, ahubwo tangira none aha ngaha. Tugiye kurebera hamwe amakosa 10 yagaragajwe n'abahanga. Nuramuka uyakosoye, nusanga ari ikosa ukunda kugwamo, urikosore uhereye uyu munsi. Ikosa rya mbere ryagaragajwe n'abahanga ni ugutekereza yuko dufite igihe. Buno buzima turimo, akenshi dukunda gutekereza ko dufite igihe, tugasubiza inyuma ibintu, tukavuga ngo nzabikora ejo cyangwa se nzabikora mu gihe cya nyacyo. Kwibwira yuko ejo uzabikora cyangwa uzatangira nyuma ni icyaha gikomeye cyane kibangamira inzozi zawe ndetse no kugera ku iterambere ryawe. Irindi kosa rikomeye dukunda gukora ryagaragajwe n'abahanga cyangwa se mu byerekeranye n'iterambere rya muntu, baravuze ngo kugendera mu bitekerezo by'abandi. Niba ubaho gusa ukorera abandi cyangwa se ugendera mu bitekerezo by'abandi, uzahora wicuza kuko utazigera ugera ku byo wifuza. Ikosa rya gatatu rikomeye abahanga bavuze dukomeza gukorera muri buno buzima ni ukutiga no kutiyungura ubumenyi. Baravuze ngo isi ihora ihinduka umunsi ku munsi. Kutiga cyangwa se kugira ibintu bishyashya wunguka ni ibintu ngo bizabangamira iterambere ryawe, kuko bukeye n'uko bwije hagenda haza ibintu bishyashya. Bivuga ngo niko nawe ukwiriye kugenda wiga ibintu bishyashya bigiye bitandukanye bigezweho muri icyo gihe, ukagira ubumenyi kuri byo. Amakosa akomeye baravuze ngo ni ukutiga no kutiyungura ubumenyi, no gutekereza yuko ibyo uzi bihagije n'ibindi bitandukanye, cyangwa se ibindi byose utekereza bikwereka yuko hari icyo uzi. Baravuze ngo umuhanga ahora yiga, yiyungura n'ubumenyi ku bintu byinshi bigiye bitandukanye. Ikosa rikomeye ni ukubaho udafite intego. Baravuze ngo umuntu utazi iyo ageneye yahaguruka akagenda ntabwo azagerayo. Intego niyo ituma umuntu agera ku kintu gifatika. Ikintu cya gatanu abahanga bagaragaje nk'ikosa rikomeye cyane dukunda gukora muri buno buzima ni ukwihutira kugera ku nyungu z'ako kanya. Gushaka ibintu byoroshye cyangwa byihuse bishobora gutuma utakaza byinshi byari kuzagufasha mu buzima buzaza cyangwa se mu minsi iri imbere. Dukunda nanone gucibwa intege n'uko ibintu tuzabibona mu gihe kizaza, ugasanga nta mishinga irambye turi gutekereza. Ariko baravuga ngo ikintu gikomeye cyane dukunda gukora hano muri buno buzima turimo, nyamara ari n'ikosa rikomeye cyane, ni ukwihutira inyungu z'ako kanya cyangwa se gushaka inyungu z'ako kanya. Baravuze ngo nuramuka utekereje cyane ku bintu by'inyungu by'ako kanya, bishobora kuzabangamira inyungu cyangwa se iterambere ry'ahazaza hawe. Ikosa rya gatandatu abahanga bagaragaje dukunda gukora muri buno buzima ni ugukunda kwiregura cyangwa se gushinja abandi. Baravuze ngo igihe cyose ushaka gutera imbere, banza nawe wiyemereho amakosa, nurangiza nibwo uzabona gukosoka. Baravuga ngo gukunda kwiregura ndetse no gushinja abandi ni amakosa akomeye cyane dukunda gukorera muri buno buzima. Abantu bakunda kwitwaza abandi ko babangamiye ibikorwa byabo by'iterambere, gusa bo ntibakunda kwemera amakosa yabo. Banza nawe wemere ko hari uruhare ufite rukomeye cyane muri ayo makosa. Nk'umunyabwenge umwe yigeze kuvuga ngo umuntu naramuka akwiyobeje bwa mbere, amakosa ntabwo azaba ari ayawe, ariko naramuka akwiyobeje inshuro ya kabiri, amakosa azaba ari ayawe. Banza nawe wemere ko hari amakosa bishoboka cyane ko ayo uri gukora cyangwa se ko hari amakosa uri gukora, nurangiza utangire wiyubake. Ntugakunde kwiregura no gushinja abandi. Banza wemere ko nawe utari mukuri buri gihe, nurangiza wiyubake cyangwa se wikosore, nk'uko bakomeje babitubwira ngo duhere none ahangaha, ntidutegereze kwikosora ejo, kuko ejo ntihagera kandi ngo ntihajya hanarangira. Irindi kosa rikomeye abahanga bavuga ngo dukomeze gukora muri buno buzima ngo ni ugukora kugira ngo dushimishe abandi, ugasanga turi kuvunika dushyashyana cyangwa se tumara igihe kinini cyane turi gukora ibintu byo kugira ngo dushimishe abandi. Baravuze ngo nuramuka ukunze gukora ibintu byo kugira ngo ushimishe abandi, bizarangira wibagiwe ibigushimisha. Gushimisha abandi nibyo, kumenya kubana n'abandi ngo nibyo, ariko ntukwiriye kwiyibagirwa cyangwa se kwiyitaho wowe ubwawe, ukamenya gukora ibintu bigushimisha, nko kuba wari uri kuruhuka cyangwa se kuba wari uri gukora ibintu byo kwiyubaka wowe ku giti cyawe. Gusa abandi bantu baguha ibitekerezo byabo cyangwa se bagusaba serivisi runaka, ukaba wananirwa kubabwira ngo urahuze cyangwa se uri mu bintu byawe. Gukunda gukora ibintu byo kugira ngo ushimishe abandi ngo ni ibintu bitari byiza cyane. Ni byiza yuko ukora ibintu bishimisha abandi, ariko nawe ukiyubaha, ukiha umwanya, ukamenya yuko nawe ukwiriye ibintu byiza cyangwa se ibintu bikwiriye gushimisha umubiri wawe. Baravuze ngo ikosa nanone rikomeye cyane ni ukwikunda cyangwa se. Kwikunda bikabije. Baravuze ngo imibereho myiza ikeneye abandi bantu. Igihe cyose uzabaho wiyitaho wowe ubwawe wenyine, utita ku bandi cyangwa se wikunda cyane, bizabangamira imibereho myiza yawe mu gihe runaka wowe utari kubona none aha ngaha. Ariko ngo ni byiza yuko udakwiriye kwikunda cyane, ukwiriye no gusabana n'abandi. Kwigira ntibindeba, ugasanga ntabwo wiyitaho mu yandi magambo, cyangwa se abandi bantu bari mu birori, wowe ngo ntabwo bikureba, abandi bantu basohotse, wowe ngo ntabwo bikureba, abandi bagize iminsi mikuru bajyamo, wowe ngo ntabwo bikureba, abandi bambaye imyenda myiza imeshe, ngo njye ntacyo bijya bintwara kwambara imyenda itameshe, abandi bari kurya indyo yuzuye, wowe ngo ntabwo bikureba, abandi bari gukora siporo, wowe ngo ntabwo bikureba. Kugira ngo ntibindeba, ibyo ni amakosa akomeye cyane dukomeza gukorera muri buno buzima. Ni byiza yuko rimwe na rimwe ugomba kugira ibintu byinshi witaho, cyangwa se ugomba kwita ku bintu runaka kugira ngo bigufashe. Ibintu byo kwigira ntibindeba cyane nabyo ngo ni amakosa akomeye cyane dukorera muri buno buzima. Ibihe byiza kuri twabanye, nitwa Mazima Kabiri Prince. Nizere ko basi hari akantu gato wungukiye muri kino kiganiro, wabashije kugikurikirana ukageza kigeze ku musozo. Ibihe byiza kuri twabanye, ciao ciao.